haza undi musirikare ubayobora araza nawe azi wanje kusura ubwo nari mfite icyumba cyari kimaze kwaguka abantu bamaze kuza kuko iwanje banzaniraga n'abantu barwaye cyane indwara zananiranye nkabarambikaho ibiganza bagahita bahaguruka bakagenda nkomeza gutyo musirikare araza amaze kuza ambwira ikibazo yari afite gikomeye ndamusengera maze kumusengera ikibazo kirakemuka haragenda nyine ntiwagira umuntu ucyokomereza imbaraga nuko noneho arampamagara amaze kumpamagara arambwira ati mu masaha 28 weho nusohoka aho ngaho ndamubwira nese ndasohoka ndajyaye arambwira ati rero nabonye icyerekezo ari i Kigali ndamubwira nese Kigali ko nta muntu nziranyeyo nawe ndabigenzane ndavuga ni wenda reka njye mu Ruhengeri kuko wenda hariho bamwe twasenganye naba nihisha aho ngaho nta kibazo indyamye harambwira ngo Fabiola we naguhamagariye gukora umurimo w'Imana ntabwo shaka gusubira mu bibi ongera advancing unkorere nzakugirira neza nzakwicazanya n'abakomeye nzagutabara nzakurengera nzakugaburira ibaze kubwira umuntu umaze iminsi irindwi atarya ngo uramugaburira uramugaburira si ibiryo tareba Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV ibaze kubwira umuntu umaze iminsi irindwi atarya ngo uramugaburira uramugaburira si ibiryo tareba aya ndimo ndasoma bibiliya ngiye kubona mbona umwarinjiye hangwa ngo mwiriwe namubwira ngo yego arinjira ndamubwira ngo icyangwa ntabwo twicara kumukeka namubwira ni muricara niba mutacaka kwicara musohoka mujye hanze noneho bamwe umwe muri bo aricara amaze kwicara noneho ndavuga ni ngiye gusenga nzamurisengesho ngiye musengesha Imana inyereka ibyabo byose ndabatuza ndababwira kuko Imana yari iri mu ruhande rwanjye ndababwira barangije ndababwira ni mpfukame mbatuze agakiza k'Imana ndashima Imana ko uyu munsi nabara abavuga butumwa kandi nduva muri aya masaha wenda niba bari ku telefone zabo bari kunyumva bakira umwami n'umukiza uyu munsi nabagabo bo guhamya iby'Imana uyu munsi barimo baravuga imbaraga z'Imana Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro muri iyo minsi rero haza kuvuka ikibazo haza undi musirikare ubayobora araza nawe azi wanje kusura ubwo nari mfite icyumba cyari kimaze kwaguka abantu bamaze kuza kuko iwanje banzaniraga n'abantu barwaye cyane indwara zananiranye nkabarambikaho ibiganza bagahita bahaguruka bakagenda noneho banyita mukiza ngo nitwa mukiza ariko mukiza bavuga mukiza njyewe nkayoberwa ibyari byo nyuma yaho niho naje kubaza umudamu nyine twabanaga w'umukongomani harambwira ati ni izina ryiza ntabwo ari ribi kuko numvaga ntashaka ko barinyita noneho nkomeza gutyo musirikare araza amaze kuza ambwira ikibazo yari afite gikomeye ndamusengera maze kumusengera ikibazo kirakemuka haragenda nyine ntiwagira umuntu ucokoza nkora umurimo w'Imana aho ngaho mvuga imbaraga z'Imana mvuga imirimo n'ibitangaza by'Imana yankoreye abantu barafashwa byageze igihe noneho bakajya nateguye igiterane nteguye igiterane aho ngaho hari abasirikare bari mu kizu cyari kimeze kirekire cy'abasirikare ariko nta byumba byari birimo bashyiragamo ibintu bimeze nk'ibibambano bagacamo ibyumba noneho bagashyiramo abagore babo senga Imana ndavuga ngo Mana inzu wampaye ni ntoya kuko yari icyumba na saro ndavuga ngo ndashaka iriya nzu kugira ngo nyikoreremo umurimo noneho nsenga isengesho bamera nk'aho bimwe abagore babo babajyana ahandi amaze kubimura njyewe ninjira muri iyo sare cyari gisare kinjiyemo nk'abantu 800 turinjiramo muri icyo gisare ntangira gupanga gahunda zo gutera zo gupanga ibiterane noneho mpanze ibiterane hari n'abandi abandi ba pasteur b'igisenyi ntavuze mu mazina ndetse n'amatorero yabo batangira kuza bansanga bakanjyana tukajya gusenga noneho ngo zigiterane ndabararika bose baraza umunsi umwe muri icyo giterane rero cyo nshaka kuvuga cyane gikomeye Imana yakoze Imana irambwira ngo umva rero mwana wanjye hati hari abantu bakugambaniye bagiye kuzana umuntu mukiriba wapfuye ngo bagerageze umwuka w'Imana uri muri wowe hatari ko ninjye waguhamagaye nanjye nzakora ibitangaza kugira ngo niyerekane nk'Imana ndashima Imana ko Imana yigaragaje
yakoze ibikomeye uwo munsi ndagenda mbwira abaririmbyi nari mfite abaririmbyi 47 batangira guhimbaza twarahimbazaga gusa waje ufite ikibazo ibikurimo bigahita bikuvamo kuko nta mwanya bari bafite wo gutakaza gusa ntabwiraga umuntu uri butekereza ibyiwe ubwo niyigendere mu bye uwumva ashaka kubana nanjye naze tubane dukora umurimo w'Imana abo baririmbyi baritanga barabagabo n'abagore ndetse n'abakobwa n'abasore baraza turasenga Imana ndabwira ngo muteri korasi baratera amakorasi barahimbaza bamaze guhimbaza ndababwira ngo nimurekeraho fata kuri cyakiriwa kuko ijwi ry'Imana ryari kumwe nanjye ndabwira nti nimuceceke tugiye gutegeka uyu muntu ahaguruke mu mbaraga z'Imana ndagenda ndategeka numva ntago biri kwemera noneho numva ijwi rirambwiye ngo mwubarareho umuryame ukoze umunwa wawe n'amazuru ya ubihuze none umuhumbekere mu mwuka arahita ahaguruka ndagenda mbikora nk'uko Imana ibyo mvuga byabayeho noneho muhumekera mu mwuka wanjye ngiye kubona mbona abaye nkunyeganyeza umubiri gutya ariko ntabwo yavugaga ndabongo runaka haguruka mu izina rya Yesu ngiye kubona mbona ari yatsamuye ngo atsi mbona aregutse gutya aricaye mu bantu ariko ntiyavugaga ahitamera nk'ikiragi ndakomeza ndasenga Imana n'abaririmbyi bari guhimbaza ndasenga Imana ngiye kubona mbona umuntu aratoboye yaravuze namubwiye ndi muhaguruke rero mujyana umuntu wanyu yakize Imana ibagirire neza nuko igiterane turasenga turagisoza ariko sinari nzi imigambi shetani yaragambiriye ku buzima bwanjye ntago yishimye noneho mpita numva ku munsi wa kane tuvuye muri icyo giterane twafashe amasengesho y'iminsi itatu ndabwira ni mwabaririmbyi mwe muze dusenga amasengesho yo gushimira Imana ko itadukoze igishoni turasenga ku munsi wa kabiri turi busoze ku munsi wa gatatu ngiye kubona Imana irambwira ngo n'ubundi urasuwe abo basirikare navuze ndababwiye ko natuje agakiza bari muri iryo sengesho noneho numva ijwi rirambwiye ngo babwire ngo bakuremo imyenda niba bazi koga binjira mu mazi bibire bajya mu gisirikare kuko niba kinzira ituruka iwabo bari bubafate hari igikundi cy'abasirikare benshi noneho baragenda bibira mu mazi bakuramo amashati bibira mu mazi njyewe nsubira mu nzu numva ijwi rirambwiye ngumva ngo baje kugufata kandi bagiye kugukubita nabi ndetse no gufungwa bibayeho ndavuga ni nta kibazo mana turahimbaza noneho nza kubwira abakozi b'Imana ndababwira ni mwe mutujeho gatoya ndumva abantu bageze hano kandi igihe cyo gufatwa kirageze numva ako kanya nkimara kubibabwira numva barakomanze ku rugi ngiye gukingura wa musirikare nasengeye yahise akuramo nuza umugeri awuntera mu nda muri cya gikomere numva nituye hasi sinavuze ngo mama ndapfuye oya nahise njya mu mwuka mvuga indimi ngiye guhaguruka undi wari inyuma ye afata urusha rukubita mu maso nikubita hasi baba barafashe abantu bari baraho batangira kubahambiranya imigozi nabwira ntihagire umuntu mukoraho ngo mumukubite nahubwo njyewe bari jyewe mugirira nabi kuko bose ni njyewe wabahamagaye ngo baze hano ubwo nyine bahise bamfata bankubita amapingu uwo mugabo agenda nkubita n'abandi basirikare bangeza kuri brigade ngeze kuri brigade ngerayo ariko Imana yari ifite umugambi ku bantu bari barimo ndagenda ninjiramo twinjiyemo batangira kutubaza za buji nababwira ngo n'amafaranga dufite ahubwo mumenye ko tuje hano kubera mwebwe kugira ngo turokore ubugingo bwanyu tumaze kwinjira bahise basohoka baragenda dusigarana n'umupolisi wari uturinze nambwira abo bantu abagabo babafungiye ukwabo n'abadamu badufungira ukwacyo mwita mbwira abasore bari barimo ni nimuryame ahubwo twaje gukora umurimo w'Imana sinumve muceceka musakuza cyane kandi mwatuza abantu bari mu mwongumwe kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro nanjye ndagenda ninjira umwe ngumo noneho tumaze kwinjira ndababwira ni mugiye gutera amakorasi duhimbaza Imana dutangiye guhimbaza abo polisi aravuga ngo duceceke ndamubwira numva ubu turi hagati y'urupfu no gukira ntabwo batugifite twafunzwe turasakuza noneho numva wa mudamu nyine wari urimo yari umwisilamu kazi arambwiye ngumva ngo mubanze muzane buji ngo niba utazanye buji ngo uraza kunywa ziriya nkari ziri hariya ndamubwira nti niba utazi ubwenge wowe urazi ngo njyewe mbere yuko nari nazinywa noneho ndatuza
turaganira ndangije mbwira abaririmbyi nti muteri korasi duhimbaza ndashaka kwa abantu bakira Yesu nk'umwami n'umukiza dutangira guhimbaza Imana turahimbaza dusenga Imana tuvuga imbaraga z'Imana tuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yakoze turahimbaza abana bajya mu mwuka numva ninjye ahandi hantu ndangije nababwira ngo muceceke ninjira kushene sasa yuwo mama ndamubwira numva rero madam ugomba kwatura mubwira ibyo n'ukuntu bamufate kuri petite barriere ndamubwira ni icyakuzanya nuracyiza ati ndakizi ibyo bagufatanya urabiza ati ndabizi nimbimeze gutya na gutya na gutya na gutya ni kubera ko twinjiyemo ari kwa gatandatu ubundi kwa mbere bari kumujyana ubaje kumwambika rose noneho ndamubwira numva ni wihana deza uyu munsi ejo mu gitondo saa mbiri n'igice njyewe nzaba nsohotse n'abantu banjye weho nutihana uragumamo ariko ni wihana nzasohoka nawe uri gusohoka mudamu amaze kumva ko mubwiye ibyo byose kandi ntari imari ndamwatuza rwose ndamubwira numva vano mu kigare cy'idini ahubwo akira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe ni uzakugirira neza ndangije ndamwatuza amaze kumwatuza umugore aratura neza ndangije ndamusengera mwatuza agakiza ejo mu gitondo ngiye gusohoka oya subiye inyuma gatoya bwarakiye mu gitondo nyina abantu bose nasenge bari bamaze kugera aho ngaho imisozi n'imisozi bakora grave nk'abanyeshuri muduhe mukiza banyitaga mukiza muduhe mukiza niba mutaduhaye mukiza turabica turabamara noneho hari n'umpasteri w'inshuti yanjye twasenganaga ahita yari yaje na wanzaniye icyayi muri teremusi anzanira n'umugati ndamubwira ntabwo ari igihe cyo kubirya ubuhagaze aho ngaho nta kibazo abantu bahise buzura ndababwira nimutuze nta kibazo gihari ngo batubwe bagukubise ndavuga nti nta kibazo ntacyo bitwaye nta nicyo nabaye mutuze nuko nyine umuyobozi wa brigade yaraje w'umuofisiye araza ageze aho ngaho aravuga ngo mbese abantu baraye hano ni bande mpitavuga ngo ni twebwe havuga ngo ni wowe ubahagarariye ndavuga nti yego ati wafungiye iki ndababwira ngo badufungiye gusenga ndetse mwasakuzaga ndavuga nti oya twaririmbaga gahoro rwose nta rusaku rwari ruhari arambwira ati rero nanjye mfite ikibazo gikomeye kandi ndashaka kunsengera namaje kumenya ko uri umuntu w'Imana kandi hari ibyo Imana igukoreshamo nawe yari afite kese ishobora kumufungisha ntavemo harangije aranjyana anjyana muri biro ye arambwira ati rero umukozi w'Imana mbigenze gute ko nshaka kunsengera ndagenda turinjira muri biro ye abantu buzuye hanze rusaku ni rwose abafite amabuye abafite ibiti ngo baje kwica abantu ngo kubera jyewe nababwira ni mutuze turagenda turasenga dusengana n'uwo muyobozi navuze izina turasenga tumaze gusenga ijwi ry'Imana riramanuka rirambwira ngo mubwire ngo ikibazo yari afite Imana iragikemuye ako kanya tukiri aho ngaho bahita bamuhamagara kuri telefoni baramubwira ngo inzandiko bari banditse ngo zose bazishwanyaguje ngo basanze rwose arengana ngo ikibazo kirarangiye induru ziraba abantu barasakuza asohoka hanze ku makaruru ahamagara uwo musirikare wari wamfungishije aramubwira ngo araza turamutegereza turamubura arangije arambwira ngo isohokere wigendere wikorere umurimo w'Imana ndasohoka iryo soko ryose ry'abantu baramperekeja bangeza mu rugo bangejeje mu rugo uwo musirikare ntabwo yatuje yakomeje kungendaho nuko noneho nza kumva umuntu hari hashize nk'ibyumweru bibiri numva nta kibazo numva nakomeza umurimo w'Imana narangije numva hari umusirikare umamagaye ariko sinarinzi ko ari umusirikare kuko yaje kunyibwira nyuma arahamamagara yari ari mu ruhengeri ahantu bita mu kidaho arahamamagara ati mbona telefoni irasonye mbona nimero Imana irambwiye ngo akakanya fata umwanzuro ugende kuko bagiye kukwica noneho ndavuga nese ni bande arambwira ati umva abagufungishije barakwica naho Imana itatabarira umuntu burya no mu basirikare harimo abantu b'Imana haracyari abakozi b'Imana haracyari ibihumbi birindwi bitari byapfukamira bayari Imana ibaha umugisha kandi bakomereza imbaraga nuko noneho arampamagara amaze kumpamagara arambwira ati mu masaha 28 weho nusohoka aho ngaho ndamubwira nese ndasohoka ndajyaye arambwira ati rero nabonye icyerekezo ari i Kigali ndamubwira nese Kigali ko nta muntu nziranyeho nawe ndabigenzane ndavuga ni wenda reka njye mu ruhengeri kuko wenda hariho bamwe twasenganye naba nihisha aho ngaho nta kibazo harambwira ati va aho ngaho ndamubwira natike mfite ahita nyohereza amafaranga kuri telefone harambwira ati rero
gira vuba kuko nutinda kokanya barahita bakujyana. Ubwo nyine nahise mpamagara abaririmbyi, mpamagara n'izindi nshuti zanjye, ndababwira nti rero ni mwihangane, jewe ndagiye kubera impamvu runaka, wa musirikare yakomeje kungendaho kandi urupfu rurahari nanjye ndi kubirewa. Noneho abanyohereje amafaranga 30,000 mgenda mfata ibyoroshye, nyine imyenda ashoboye, ibindi bikoresho ndabibitsa ndagenda. Ari umuririmbyi rero twagendanaga nawe bahise muri iryo joro bajya gusaka iwabo ngo bashakisha Fabiola, barambura nari nagiye ngeze Ruhengeri mpakorera umurimo w'Imana mu rusengero rwitwa Beteli ni icyace, tubana nabo dukora umurimo w'Imana aho ngaho. Gihe kigeze Imana irambwira ngo ntabwo uzakorera hano umurimo, yasubiye inyuma gatoya mera nk'usubiye mu ntege nkeya, kubera ubuzima nari ndimo bwari bumaze guhinduka ukuntu, inzara imyambaro yaranshiriyeho nta buzima. Noneho ndavuga nti rero ntabwo ibi byavamo, reka njye gusenga Imana. Ndagenda ndasenga ahantu bita mu Cyuve, ndagenda senga Imana ningira mu buvumo. Nari ndi kumwe n'abandi badamu, najyanye ku mugoroba turaramo mu gitondo, nari nzi ko ndi bumare mu minsi 7, noneho nkasohoka mu minsi 7 nyirangije. Noneho umwana batashye babagore, mbwira uwo mwana w'umuhungu ni rero kari gafite nk'imyaka 12, nigenda uherekeze abana bantu ni ariko nuza kwinjira hano muri uwo mwobo ni we kugira umuntu usobanura cyangwa se nubabona bakureba, cyari mu gihe kibi cy'abacengezi. Noneho byari muri 2001, 2002 gutyo. Noneho ndagenda njyewe nasigayemo, umwana araza. Noneho hari abo bita ngo ni local defense, abaroko defense baba baramubonye, bamubonye arinjira baramuhamagara, wari yinjira ari kubatinya, ayinjiye abantu baba baruzuye baravuga ngo tubonye interahamwe zinjira hariya, twabonye interahamwe y'umwana kandi buriya ntabwo ari we wenyine, buriya ari kumwe n'abandi. Baraza bansangamo bankuramo, barankubise nakubiswe inkoni 200, nkajya ndya mpagaze najya kuryama nkaryamirinda, bandika dosiye ko ngomba kwicwa, nkambara rose bakamfungira ahantu hazavamo. Ndavuga nta kibazo, barankubise hasohokamo mama w'umu executive, araza mbonye aravuga ati uyu muntu ndamuzi ni umunyamasengesho rwose ntabwo ari interahamwe. Araza bamera nkaho badohoye inkoni, ariko baramfunga iminsi 7 nzirangiriza aho ngaho. Ku munsi wa 7 kwa gatandatu nari ndyamye aho ngaho, nyine ngiye kumva numva nari nsinziri, no mbona ngo ndi gusohoka muri mudirisha, ngo ndi gusohora n'abandi bantu twari kumwe nabo mumbakisha mudirisha. Ako kanya bari banyandikiye ibipapuro byo kunjyana kumfunga, byari ruhande rwanjye. Ndavuga ngo Mana ubushake bwawe aba ari bwo bubana nanjye, kandi ntabwo ushaka gufungwa kuko sinishe, nta muntu nagiriye nabi. Iyo ngiye gusenga hari mbasengera igihugu, mbasengera abantu bo mu gihugu, mbasengera abantu batishoboye, isi yose mbanyisengera ndetse n'umurimo wawe. None ndarengana kubera iki wandenganura? Ubwo nyine narasenze, maze gusenga ndaryama saa 9, ngiye kubona ngo mbona ndi gucisha abantu mu dirisha, nanjye ngiye guca mu dirisha, mba numvishije uwo mupolisi arakomanze, abaraje abarambwiye ati rero Fabiola Imana wasenze ni Imana ikomeye, aka ka mwanya turagufunguye. Ndavuga n'inkoni mwankubise ukuntu zingana, none uramfunguye ko kungiza ikimuga, ubu sinzajyahe ko nafite mama muri iki gihugu cy'u Rwanda, ko nafite umuntu wankandakanda, ubu koko bizagenda gutya? Ubwo rero byabaye ngombwa kuko n'abantu bazaga kunsura bahitaga babakubita bakenda kubica. Ubwo rero ndababwira nti murekeraho mwebwe mwe kuzongera kuza kunsura, Imana nizamvana hano na pasiteri wacu yaje kunsura, nawe ndamubwira nti rero bari gukubita abantu ni mubyihorere munsengere gusa, Imana nibishaka izamvanamo, nitabishaka kandi muzaza mutore intumbi yanjye muyihambe. Ariko ndashima Imana ko yangiriye neza, yanyongereye iminsi yo kubaho, sinapfuye muri izo nkoni, na n'uyu munsi ndacyahamya Yesu wanjye sinacyogoye. Nuko rero bibaho ngaho, nza kuva muri iyo nzu y'imbohe turagenda subira mu murimo w'Imana, ariko ubuzima buranga, ubuzima bubi cyane ku buzima bwanjye, numva ubuzima burahagaze mera nkaho ncogoye cika intege. Hari igihe local defense zajya mu gihugu ubwa mbere mu Ruhengeri, ndavuga nti reka noneho
nje gukora akazi basi nzasenga ariko mfite na address ninjira mu Kiroko Defense mu Ruhengeri nibwo bwa mbere naringiye mu Kiroko Defense sinari nzi bya gisirikare ngo niki ninjiramo ndagenda nkora amafunzo ahantu bite cyabarari amezi atandatu ndayarangiza badukuba ndavuga ngo nta kibazo wenda nimvamo kuko batubwiraga ngo bazaduha ibintu tuzabaho neza tuzagira ubuzima numva ko nanjye nzakomeza gukorera Imana ariko mfite ubuzima bwiza ariko yampamagaye ntabwo yabinyemereye ndagenda nkora icyo Kiroko Defense bana benshi baguyemo barapfa abandi interahamwe zarateraga bakajya gutabara bagerayo bakabarasa abandi ni ibimuga aho ngaho ndashima Imana ko njyewe ntaguyemo igihe kigeze rero numva baraduhamagaye ahantu bita mu Mukamira baratubwira ngo tugenda dusubire ku ifunzo bamwe bashaka kubajyana mu gipolisi turagenda nanjye njyayo ngezeyo kubera umugambi w'Imana Imana ngezeyo mura n'umukozi w'Imana arambwira ati ariko weho uri mu biki Imana yaguhamagariye gukora umurimo wayo ntabwo yaguhamagariye kugira ngo uze kwikorera imbunda oya yaguhamagariye muri iki gihugu kugira ngo uyikorere none sinzi ibyo urimo wasohotsemo ndavuga ni weho warasaze dore uri kurya neza umeze neza none urambwira ngo ngiye ngisoke mu nzabahone aka kazi dukora ntibaduhemba turari ijoro twaracyanganye icyo twabaye nk'amasazi reba ukuntu nsa umubiri wanjye wari warabaye deforme warabaye ukuntu nanjye nakwireba nkumva ndiyanze ariko ndashimira Imana yabanye nanjye muri ibyo bigeragezo byose kandi yaraneshereje noneho igihe kigeze nyine turagenda tujya ku mafunzo tugezeyo tugiye kurangiza habura nk'icyumweru kimwe ngo dupasinge nanjye ninjira mu gipolisi wenda ndyohe nk'abandi baba barambwe bati Fabiola abayobozi barampamagara barambwira bati rero batubwiye kutwite ndatwite ati batubwiye kutwite kandi ni wakora akazi utwite nababwira nese wababwiye ko ntwite ninde njyewe ko ntandafite ese ubundi bababwiye ko ntwite mubimenya ruko tugiye gupasinga bimeze bitu ubundi okay barambwira ngo bandise urupapuro kugomba gutaha bagenda bampereza umuceri ibiro cumi bampereza isuka bampereza ku sukari bampereza amasabune mbese ikintu cyose bakoraho barambwira ngo turagusezereye fata n'itiki y'amafaranga uhita ugenda usubira iwanyu numva ndacyanganyikiwe numva ubuzima noneho bubaye bubi ndavuga ngo rero byaranze ubuzima bwose bwaranze niba bigenze gutyo ngiye kubyihorera nisubirire mu buraya ngiye gukora uburaya kuko Imana nakurikiye ndabona ntayihari nibipanga gutyo nijoro ngiye kubona marayika w'Imana araje n'inkota aho nari ndyamye harambwira ngo Fabiola we naguhamagariye gukora umurimo w'Imana ntabwo shaka gusubira mu bibi ongera advasinga unkorere nzakugirira neza nzakwicazanya n'abakomeye nzagutabara nzakurengera nzakugaburira ibaze kubwira umuntu umaze iminsi irindwi atarya ngo uramugaburira uramugaburira si ibiryo atareba ni ukuri nagize ikibazo kitoroshe mva mu gisirikare gutyo ndapasinga ndagenda mbaho ngaho nangira kujya nirarira mu bihuru senga Imana ariko nkayisenga numva nta mbaraga mfite Imana ikajyigenda igakoresha abantu nkabona munanzaniye nk'ikiro cy'ibishyimbo nkabona nzaniye nk'ibiro cumi by'ibirayi nangira kugenda ndekipera gutyo ndashima Imana rero ko yangiriye neza ndashima Imana ko yantabaye ndashima Imana aho igejeje ikora yarandwaniriye nzagaruka mbabwira uburyo Imana itabara igahindura amateka haleluya nzagaruka mbabwire ngo Imana ntaho yabasha ntaho itabasha kugukura na naho itabasha kugushitsa uyu munsi ndi umugore mwiza mbabwire ukuntu nagiye ishiru mbabwire ukuntu nabaye mu ishyamba mbabwire ukuntu navuye mu ishyamba nkajya ahantu bitije abana nkaba mu nzu itagira amadirisha n'imiryango mbabwira ukuntu abana baje ubwo ibyo byose nzabibabwira Imana ibahe umugisha kandi ndashaka kubabwira ngo mukomere kuri uyu mwami uwamwikomejeho ntakorwa n'isoni
kandi ijambo yavuganye nawe yewe uri gucika intege yewe utene buritse imana izakugarukaho ni imana itabesha toleva ya sive meni otae binifo izakora nakabuza imana izasoza icyo yavuganye nawe kabone nubwo abantu bayibeshera ngo yavuze imana izahagara ku jambo ryayo bavuze ko yavuze izarisohoza humura komera haracyari byiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kikera imbuto nk'izambere nabwiye ngo teme yiri jambo cyangwa se y'ubu buhamya bwanjye ni Ezekiyeli ibice 37 umurongo wa mbere umanutse icyo gice cyose aho umuntu ashobora kuba amagufa imana ikongera ikayateranya aho ubona ko na gisubizo aho ubona ko birangiye aho imana irongera ikagaruka ikakuremuka mu muntu muzima ukongera ukubaka ukubakika imana ibaho umugisha shalomo amen mana ndagushimye toleva ya sive meni otae binifo senge y'abantu bawe kugira ngo bakomeze toleva ya sive meni otae binifo imbaraga z'umwuka wera nizongere zibagarukeho imbaraga z'umwuka wera nizongere zibakomeze abatenteburitse ababuze icyerekezo abavuze ko imana yavuze kandi itavuze la siene miotae bini abo bantu babwiwe ayo magambo nubasubizamo imbaraga zawe nubakomereza amaboko kukuri imana yumva kukuri imana ishoboye kukuri imana ivuga bikaba wategeka bigakomera warandengeye ndakubona mana uyu munsi nanjye mfite ishusho y'abantu nari uwo gupfa ariko naraz utse nari amagufa ariko ndakomeye ndashaka kugutangariza nawe wahindutse amagufa mu buryo bw'umwuka birashoboka ko ubukene urimo bwaguhindura amagufa birashoboka ko inzara urimo yaguhindura amagufa birashoboka ko kugusohora mu nzu byaguhindura amagufa birashoboka ko bikugenza byaguhindura amagufa birashoboka ko abarozi bakuroga buri munsi byaguhindura amagufa ariko ndategetse ngo remeka mu izina rya Yesu ongera ukomere kuko Uwiteka Imana aracyariho aracyafite imbaraga kandi uko yakoraga kera n'uyu munsi aracyakora urakoze mana kubakomeje kandi kubagiriye neza urakoze kubagaruyemo ibyiringiro nk'ibyo washyizemo nanjye nkaba nkomeye kubwiye nk'iki ndagushimiye Kristo izina ryawe nirihabwa icyubahiro murakoze mana kubikoze kandi urakomeje ko ijambo ryawe ugiye kuriyerekereza imbaraga zawe kandi rigakomeza imitima yari itentebutse ibyara amagufa bikongera bigaterwaho inyama n'ibitsi n'amaraso bikongera bikagaruka bikaremeka bikaba abantu bazima bagakomera mu gakiza kawe urakoze mana ngaho komeza ukomeze ubwoko bwawe nubakomereza amaboko kandi ubahe umugisha mana ikigeretseho mbasabe umugisha wo kuzakubona ku munsi w'amateka bazicara iburyo bwawe bakira imanza imiryango ya Isiraheli imiryango 12 ya Isiraheli bazayikira imanza bari ku ruhande rwawe urakoze mana ngaho bakomereza amaboko komeze kubarwanira nk'Imana ni mu izina rya Yesu amen.